Icyumweru cyiza ku bantu bose munyumva. Mbifurije ishya n'ihirwe mu mibereho yanyu yose. Buriya rero ntuzite ku bantu baguca intege bagendeye ku byo ukorera kuri TikTok, kuri YouTube, kuri Facebook. Utangiye content runaka, bagatangira kuvuga bati: "Uriya muntu yasaze," ngo ibyo uri gukora ntibijyanye n'uko ugaragara, ngo n'imyaka ufite. Buriya rero, inshuti yanjye, baguca intege ku buryo nta n'ikintu na kimwe wakwigezaho. Wowe icyo uzitaho ni iki ngiki: uzite ku cyo ugamije bitewe n'ibyo uri gukora, wite ku nyungu uzakuramo, ariko wenda ntuzangize umuco ngo wiyandarike, wenda ngo usange urimo uriyambarira ubusa imbere y'amaso ya rubanda.